Wowe Rubingisa ntacyo wari ubuzi i Burayi, n'umuryango wawe turawuzi, bari imfura, ariko wabaye mpemuke ndamuke, uba ikigoryi, uba ikivume nk'uko abukorera ari ibivume. Umva aya marira n'iyi miborogo mwaduteje, mukadutereza abana agahinda, mukatugirira abana imfubyi, mukatugira abapfakazi, ntitube tugira uwo tujya inama y'imibabaro yacu. Ntacyo tutabakoreye, twarabambitse tukabagaburira, twarabavuye amavunja, arangiza mukajarika, mukadutunurira amaso, twatokoyemo ibitotsi, mutabasha no kugenda mujaritse ibirenge. Umva iyi miborogo mwateje u Rwanda, amarira y'ababyeyi, abana babaye ibirara, abantu batagira aho barambika umusaya, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, kuko mwanze kwihana, kuko twabasabiye imigisha mukayanga. Yesu yaravuze ngo aho muzagera muzinjira muzabasabira amahoro, nibayanga muzakunkumure ibirenge bya umukungugu wo mu birenge byanyu. Imikungugu yo mu birenge byacu ari byo byaha by'Abanyarwanda byose, aba ari mwebwe bizafata ku mutwe, kuko umujyi wa Kigali niwo ukoreshwa mu mabi yose. Imiborogo iri muri kariya gace ka Kigali irenze ubwenge. Bizabokame. Aya maraso muvusha mujye muyanywa mu gitondo, muyanywe saa sita, muyanywe nijoro. Iyi miborogo muyiyorose, mujye mugira ihahamuka n'abazabakomokaho. Kereka uwakwemera agaturumbukamo akiruka akavamo. Ariko ubundi kandi mbere yo kubasezeraho, mwebwe abampaye ijambo n'abanyumva, ndashaka kwihaniza abantu bihaye kuntumaho bampa amaromarike, bashaka no kubikora mu bwenge. Nikweye uriya mubyeyi ko akabije, mwaretse yagiye avuga gutya. Ntawe unyigisha uko mvuga, ntawe unyigisha uko nkorera Imana. Mfite ababyeyi bandeze, niga kuvuga banyigisha. Imana nkorera ifite uko yanyoboye, Imana nkorera ifite uko yanyoboye gukora umurimo. Ntabwo abahanuzi batumwe kimwe, nta nubwo ababwiriza iyo bagiye ku ruhimbi umwe avuga ibyo undi avuga. Hari igihe cyo kuvuma, hari igihe cyo guhesha umugisha, hari igihe cyo guseka, hari igihe cyo kurira, hari igihe, hari igihe, hari igihe. Ubwo rero njye mfite uko nahamagawe, umuntu wese amenye izamu rye. Ubu umuntu wese ararwana ku izamu rye. Utekereza ko uyu nguyu atari umurimo w'Imana ndiho cyangwa muriho mwebwe abo turi kumwe, aribeshya cyane, kuko nta hishurirwa afite, nta makuru y'ijuru afite.